uzamutse mu cyiciro cya mbere na mbere reaction yawe utubwiye nuko match yagenze. Ndishimye cyane n'undorewe wese kandi uretse nanjye ubwanjye n'undorewe wese yakwishima so gukora amateka nk'aya ngaya kuva mu cyiciro cya kabiri kujya mu cya mbere ibyo byose ni ibyishimo. Umukino wakugendekeye gute? Umukino wari mwiza, twakinnye na ekipe ikomeye, vision ntabwo ari ekipe yari yoroshye, byanze kunze twagerageje ibishoboka byose nubwo impaka zirangiriye kuri penalty ariko twagerageje ibishoboka byose kubera ko na vision ntabwo ari ekipe y'akana. Byari bigoye guhera kera kose hivangamo na corona, ama ekipe yose ubona ko mu cyiciro cya kabiri yose yashyizemo imbaraga, so byari bigoye kuva mu itangiriro na n'ubu ngubu kandi bikigoye ko twakabaye twifuza kugera ku gikombe, tugize amahirwe intambwe ya mbere tugiye mu cyiciro cya mbere ariko ntabwo dushaka kugenda imbokoboko, turashaka kujyana n'igikombe, so turacyagerageza rero byibuze umuntu azavuga neza ikigoye tugeze ku musozo. Igiciro cya mbere turacyiteguye, tugiye gushaka andi mahirema twongere muri ekipe, ndakeka ibintu bizagenda neza kandi ndakeka ntabwo tugiye kumanuka. Amasezerano yawe ubundi yarateye gushima. N'uyu mwaka umwe amasezerano agenwa n'abatanga akazi, nitwicara hamwe bakabona bikwiye ko twakomezanya ndahari kandi biramutse bitanakunze ubuzima bwashobokera ahandi. Wowe ufite lisansi, ufite ibyangombwa byo kuba waza mu cyambere? Mfite C ya CAF nkagira na C ya UEFA, urumva ntabwo nemerewe gutoza icyiciro cya mbere, nshobora kungiriza cyangwa nkajya ahandi hantu natangira kugeza mbonye ibyangombwa byose, biracyari mu mahitamo kandi ndacyafite yose imbere. Muri gahunda nubwo wenda utari umuyobozi ariko kubana n'ikipe mumaranye igihe, ni Rutsiro izajya ikiniraho icyiciro cyane? Kugeza ubu ngubu biravugwa ko Rutsiro ikomereza mu karere ka Rubavu ahari ikibuga cyiza kandi hari na gahunda yo gukora ikibuga cyiza cya terrain synthétique mu Rutsiro. Ubwo rero biri hagati aho ngaho ariko ibyemezwa bishoboka byose byararangiye, igisigaye ni ukubishyira mu bikorwa. So wenda mu minsi kitarubakwa byanze kunze Rutsiro FC irabe iri Rubavu.